ahereza aria Sarpong. Sarpong asubiza aria kwa Iradukunda. Pera anagiye kare. Save! Igitego cyiza cyane hariya. Igitego cyiza cyane gitsinzwe na save. Nyuma yo guherekanya umupira hariya muri surface. Abahungu bagenda ba herekanya amapasi batera kivamo. Igeza muri aya hizo mu shudura. Natire kanange rekanze muri byanjye. Nimara gusoma kuri energy Duncan. Akaba nawe atsinze igitego kini igitego cya kabiri atsinze Asam Rwanda Premier League igice kibanza cya shampiyona atsinze igitego hariya safe mpira wagiye ukinwa hariya na babukuru bagenda herekanya mpira agenda ukubita ipoto baragerageza mpira safe araza ashyiramo ya izi ni imbaraga zikoreshejwe za Rayon Sports bakoresheje kugira ngo buri gitego mukanya igitego kitarajyamo wavuze ngo buri gitego kimwe kubusa ni cyari bwajyemo byari bikiri ubusa kubusa kubure ni mu kibonetse wagira ngo uri uraragura nyuma rero kije kuboneka cy'imbaraga nyinshi buri ururimi rwanjye rindu rwango bukuru ba kinyariya bagiye bagerageza karebe arawutera uragenda umunyesama gerageza kukubita yari yakoze akazi aba defenseri bari bari reba banige na hariya hanyuma ahita aterana garica sefu kijyamo Sarpong Michael atanze umupira hariya penalti rero ni penalti hariya ibyo nyuma yaho umunyezamu reba sefu yagiye gutera umupira undi nawe araza ati reka nze nguhagarike reba ka turebe sefu bati ni penalti aya ya niki mukunzi rero ayitera ari wa mukino we wa nyuma kareba aramukundira reka turebe kareba amwemereye akayimuha yibuze agenda atsinze igitego cye cya kabiri ikipe yanjye nisigiye igitego karita y'umuhondo kuri Eritier bagiye kuyiha Yanike ukina umukino we wa nyuma yanayisabiye Yanike azamuye umwuka arongeye asubiye inyuma Yanike Yanike mukunzi utsinze igitego cye cya kabiri Yanike utsinze igitego cya kabiri kikaba kibaye igitego cye cya kabiri atsinze mu mateka y'ikipe ya Rayon Sports muri shampiyona Asam Rwanda Premier League ok ni igitego cya kabiri rero kibonetse ku ruhande rwa Rayon Sports igitego kibonetse mu buryo bwa penalty ya kubona agiye gutera ya penalty rero Yanike ni mu rwego rwo kugira ngo abasezereho ku mugaragaro neza Rayon Sports nawe akaba yayiteye neza yinjiyemo gura dekoderi ya Azam TV ku mafaranga 50,000 yonyine tukongera ifatabuguzi ry'amezi abiri kuri buki ya Azam Play ushobora kandi kugura abonement ukoresheje MTN Mobile Money Airtel Money na Tigo Cash ndetse no kubaduhagarariye mu gihugu hose Azam TV imyidagaduro kuri bose.